Rayon Sport ni ibintu byayo kuva kera. Urumva reba ukuntu yakiniye bakanyambura amafaranga 300 umuntu nkanje bakinye umupira ufite izina ngacika ku kibuga ntagiye n'umufana n'umwe uvuga uti ni amafaranga nyakwihera ku giti cyanjye genda. Ejo Rayon Sport yabonye umuyobozi mushya witwa Jean Fidel Uwayezu, uramusaba iki? Simuzi, ntacyo namuvuga ko ntamuzi. Icyo musaba kijyanye n'amakosa wagiye yibonamo. Rayon Sport sinzi amakosa ko azashira. Abayobozi rwose ngiye nagiraga amahirwe nkabona nka stade iruzuye, nkabona perezida wanjye wa Rayon Sport cyangwa perezida wa Repubulika yaje nuko atakundaga umupira. Icyo gihe nakinaga umupira ngacenga n'ibyatsi kugira ngo bagasohoka baseka. Match n'abafana bagasohoka ukareba nk'agakoryo uza gukora keza umupira ugiye kurangira ugashimisha abantu bari kora umupira ko umupira n'ibyishimo. Tuguhaye ikaze kuri Rwanda Star TV. Niba utarakanda subscribe kandaho noneho amakuru yizewe kandi acukumva yatazajya gucika. Nitwa Gasangwa Celestin, bakunda kwita Tigana mu gihe y'ikina umupira w'amaguru. None uryo zina ryacyangurikirana nuko bakenyita n'abantu bose. Iryo zina ryaturutse Twabonye twa Tigana wo mu Faransa. Ryaturutse ku mupira twakinnye mu Ruhengeri. Ndi mu ikipe ya Kirovolte yakinaga mu gihe cya kabiri. Twakiye ikipe yitwa Mukungwa. Nza gutsinda igitego cenza aba defenseur bose. Giye kumva mu gitondo mva kuri Radio Rwanda umunyamakuru avuze ngo umuntu Tigana atsinze igitego kiza cyane. Iryo zina rifata kuvubwo kugera uyu munsi. Ntabwo wamenye aho ryaturutse nyine kuri umukino nari maze gukina. Icyo gihe ubwo hari mu wuhe mwaka wenda unatangira utubwira amakipe wakinyemo n'uburyo wakuze kugira ngo ugire iyo mpano yo gukina umupira w'amaguru? Ubwo hari muri 1983 nibwo nari ngiye muri ikipe ya Electrogazi yitwa Kirovolte. Ubwo nari mvuye mu ikipe yitwa Honda Sport y'Igitarama, ariko aho natangiriye ni Butare muri General Mukura niho natangiriye. Mfite umutoza twaga Kinyango André niwe wanoze umupira w'amaguru mu bwana bwanjye bwose. Hanyuma impano rero yaje gukora ite kugira ubwo amakipe uyagiyemo? Tubwiye amakipe menshi wanyuzemo nubwo mu kanya uraza kubisesengura neza ugenda uyatubwira, ariko kera icyo gihe baraguraga. Tubwira amakipe wagiye unyuramo n'ukuntu iyo mpano yawe yagiye abantu bayibona bakavuga bati ngwino dukinire mu ikipe yacu. Urebye cyane bakunda kugura umukinnyi yakinaga mu ikipe imyaka myinshi, ariko jewe navuye mu ikipe yitwa Kirovolte nabanje gukina mu ikipe yitwa Honda Sport, ikipe y'Inyanza y'Igitarama, ariko nta division irimo. Ni ikipe mbese yo yishimishaga aho ngaho y'Igitarama. Tuza gukina ikipe yitwa Kirovolte ya Electrogazi. Icyo gihe rwose nakinaga nkinisha n'ibirenge. Ni umupira mwiza cyane ku buryo perezida wa Electrogazi witwa Semana Jean Marie Vianney yahise abwira umuyobozi wa Electrogazi ya station ya Gitarama ati umwana ntazagucike uzakora uko ushoboye umutwohereza i Kigali. Yaje kubunya kubimbwira simbyumve, ngeze aho abikiramo nibwo nagiye Kigali njya gukina mu kipe yitwa Kirovolte. Makina 43 ikipe irazamuka ijya mu cyiciro cya mbere. 4 rero nta champion yabaye, haje kuba gusa igikombe bitaga Trophée Perezida Habyarimana. Turagikina turi muri deuxième division, tugera muri kimwe cya kabiri dukorwa muri ikipe yitwa Eclair. Tumaze gukora ikipe yitwa Eclair, Mukura yita ivuga itura mwana n'uwacu, bansinyisha ipapuro ngo ko nazamukiye muri General Mukura. Ndabyemera kuko icyo gihe na perezida yari umuntu wa Mukura twaga Ngango Felicien yakinye muri Mukura iciyemo. Byari byoroshye rero kungarura mu ikipe ya Mukura Victory Sport. Nibwo rero natangiye gukina mu ikipe nkuru yo mu cyiciro cya mbere 1985. Icyo gihe mwakinaga mufite uniforme cyangwa icyo twita jersey ndetse n'inkweto zo gukinana? Kuva 1983 nibwo natangiye kwambara inkweto ndi muri Kirovolte. 1985 rero byari itegeko nyine kuva na mbere bakirishaga inkweto. Nibwo natangiye gukina muri Mukura Victory Sport. Mwahembwaga mute? Mukura ntitwahembwaga, ariko iyo twabonaga amafaranga ku kibuga twari dufite umuperezida mwiza bitagaga kuba Paul. Yakundaga ikipe ya Mukura cyane kuko amafaranga yose ava ku kibuga yaratugabanyaga ugasanga abakinnyi bameze neza cyane. Nta kibazo cy'amafaranga twiye tugira turi muri Mukura. Wenda mu gihe cyo hambere wabonaga
ababikurikiranira hafi bavuga ko ngo mwakinanaga ubwitange kurenza ubu ngubu. Dusobanurire kuri ubwo bwitange bwari bushingiye ku ki? kera ubwitange aho bwaturukaga abakinnyi benshi bakinaga mu makipe y'iwabo. Nk'ubu ngiye navukiye i Butare mu Matyazo, urumva nakundaga Mukura ariyo ndeba, nzambutse rero numva ko nari ikipe nazamukiramo. Rero watangira kuyikinira kumva itsinzwe, kumva bidashoboka, kuko reba nk'iyo twatsindwaga amaraga icyumweru tutatembera turava mu rugo, wumva ufite isoni. Mbese intego ari ugutsinda, kuko n'igihe twatsindwaga ugasanga abakinnyi twasubiranyemo, ugasanga ni ibintu biteye ubwoba. Gutsindwa byabaga ari ibindi byatubabazaga cyane, kuko urumva gukina uri mu ikipe y'iwanyu bitandukanye no kujya gukina mu ikipe bakuguze. Ntabwo witanga kimwe nk'uko witanga n'ibintu by'iwanyu. Niyo mpamvu ubona twitanga cyane. Ngira ngo kukugura ahubwo nibwo uvuga uti ndi mu kazi kandi nkina nabi ntibazampemba. Kukugura nk'ubu rye nakinaga muri Mukura buri gihe tugatsinda Rayon Sport, kandi kenshi ryatsindaga igitego. Noneho baza kungura muri 89 mu mpera z'uwo mwaka. Twari twakina igikombe nimba ari cya Pascal, nimba ari cya Federation sinyibuka neza. Icyo gihe dukina na Rayon Sport, hasigaye umunota umwe ko nabwiye abafana ba Rayon Sport nzabatsinda igitego, hasigaye umunota umwe kizababaza. Kandi uko niko nagitsinze, nagitsindishije akaguru k'imoso. Icyo gihe nagiye kumva numva hashize nk'icyumweru, mbona umuntu twase Kamonyo Venusti nitwa Kizimana Mathias, urebye no bari bakomeye muri Rayon Sport. Mbona banzaniye ipapuro ko je nabaga Kigali, nakinaga muri Mukura mbi Kigali. Mbona baje Butare, ngo baje Butare witwa Ndakaza Joseph n'umucuruzi, sinzi ukuntu bamubwiye abasinyira impapuro yuko ntanze bamu 300. Basangana Nyamirambo barangira bati rero baba mukinyi wacu. Barabinsobanurira, twicaramo turaganira, nanjye ndabasinyira. Ubwo rero barambwira bati rero muko tuyihaye 300, nawe tuzaguha 300. Ndabyane nta ribi, nta nubwo icyo gihe wamenyaga imyaka unasinye, nimba ari 2 nimba ari 5, kuko kuva muri 90 kugera 95 nakinaga muri Sport nta kintu mbaza. Impamvu nakundaga no kwaka nizo nayo mafaranga 300 twahembwaga mu 20 buri kwezi, prime ya match ka 2,000. Kandi nakundaga gukina match yarangira simbura umufana mu 10,000, 20,000. Hari n'igihe uwo Mathias asigeze ko mu 100 twatsinze Tensei, nateye penalty abantu bose bagira ngo bagiye hanze. Noneho ni muri za penalty bateraga 5. Nyiteye match irangiye, umukinnyi wacu wa nyuma witwa Byungura Royize ateye penalty ya 5, babona abakinnyi barishimye, kandi tigana penalty yayirase bazi ko nayirase. Nateye ya 2. Birabayobera nyine bajya impaka baza kumara ntabyange cyagiyemo kare, sijye mujya ndata penalty. Ubwo rero nibwo bo Mathias nagiye kubona mu gitondo nciye mu mujyi amaye envelope k'100. Ubwo rero byo kwikiza bya 300 bya prime ukareba ukabona ntubikiremo ingufu. Kandi nicyo gihe rero kiza abakinnyi bari benshi bagomba kwanga gukina, akajya mu ndi ntagire ikibazo bagira, bikaba ngombwa ko uvuga utereka batazantwara umwanya ukikinira gusa wumva wishimye. Ahubwo nyuma nibwo ndaje gutekereza sa amafaranga yanjye banyambuye, mpita numva nanze umupira no kureba. Nk'ubu maze imyaka nk'3 ntajya ku kibuga kubera kumva ntagikunze umupira. Ibyo 300 nibyo bakwambuye kugeza ubu ngubu ukishyuza? Je kubyishyura narabiretse, ariko umuntu umwe arambye atari ko twize kuganuka mbira ko bagufite amafaranga 300. Ubwo agiyeho murenza Budara bimubwiye ukandika ukareba ko utazayabona, agumya bishyiramo turandika nimba barayibonye simbizi. Ubwo rero nuko ngo kubyongeye kunyama ariko ubundi sinabishyuzaga. Ikifuzo cyase niki kuri ayo mafaranga? Ikifuzo cyane nuko nyabonye nako nyanga kuntu umupira. N'ubu ngo bari nabari kumbwira ngo nze gutoza abana bamukura, ariko ntibiranjyamo neza kubera umupira sinyiyumvamo. Wenda uraza kubitubwiraho neza, ariko ndagira ngo usubire inyuma gatoya udushushanyirize ku bantu batari bahari, use nk'utwibutsa ukuntu icyo gitego wagitsindishije imoso ku munota wa nyuma rwose habura umunota umwe. Niba warinaganitse mu kirere, niba warateye wabigenje uti? Ikintu cyashimishije iyo match sinari kuyikina. Hari umufana twari duturanye twagambaraga twari duturanye,
icyo gihe yanjyanye mu kabari aransengera agira ngo nasinze arambwira ngo ubwo wanze gukina match kubera ngo ibi twasangiye ntumbagize umuzinya ndamujyana ntureba ejo nzakina waraye mu kabari natagiye saa 4 ariko nyese nifite gahunda yo gukina ndabajyana rero mbabwiza ukuri nkubwire ntureba ko ibyo mbwiye ejo nzakina kuko nyumvaga ko nazashobora gukina kandi nzabatsinda igitego hasigaye umunota w'umupira urangire arambwira ngo reka wabishobora tangenda ndaryama ndaruhuka ubwo match yaratangiye nyina neza match igiye kurangira tubona corner hamwe abari sport bakunda kwicara witwa Umutijima Janvier atera corner Gasana Brave ahugora n'umutwe usanga inyuma ya penalty gato nawushubije mu izamu ni muso ngiye kubona mbona ba Crisostomo nabandi barebye inyuma bareba ukuntu umupira kujya mu izamu match irangira gutya ino match yari mu kuri icyo gihe muri uwo mwaka gutsinda Rayon Sport ni ukuvuga ngo icyo gitego baracyakibuka cyane kuko bahise banavuga ati ntuzongera gukina muri Mukura ndavuga nti simbizi nyuma rero muri bazanye izo mpapuro mbona bantanze nemera gukina kuko na match ya mbere nakinye muri Rayon Sport yarambabaje cyane kuko namazemo ibyumweru 3 ntaniyumva muri Rayon Sport none tugiye gukina match ya mbere twagiye gukina Mukura match amical kuko kera match amical zaga zikomeye wagira ngo ni champion turakina numva ntazi ibyo ndimo nambaye mayo ya Rayon Sport urabona kuba aramenyanye n'abantu bangira usanga twabanaga harimo mukuru wanjye Katurira ukareba ugasanga harimo abavandimwe banjye harimo muri umuntu wanjye bitaga Martin wari uzi umupira cyane nawe nkumva birantunze icyo gihe Mukura dutsinze 1-0 cyane atsinzwe na murumuna wanjye Petit Frère bitaga Rutegaziga Martin icyo gihe abari barambye se ko twakuzaniye gutsinda Mukura kwihore dutsinda uje kutumarira iki ndabyira nti rero reka mbabwire sinzi uko nakenye umunsi kubera ari Mukura twahuye ariko kubera abafana barantutse icyo gihe bamukura babwira basanze ku modoka rero bati twabaye hari umukinnyi mugira ngo ni umukinnyi turiya nta mukinnyi urimo ni umuntu wapfuye nyine nta mupira cyiza ndavuga ni ye kuva ubwo nabwiye komite ya Rayon Sport ngiye gukina nzarinda mva mu mupira w'amaguru mukuri twongeye gutsinda Rayon Sport kandi niko byagenze match twakinaga na Mukura twetsindaga uko dushaka muyinyagira kuko hari igitego nageze kubatsinda cya 4 fata ballon ndi muri centre kuri stade regional n'abareba bamukura bikwibutsa n'utwa rekera James yabikubwira ni wari mu izamu rya Mukura nacenze Mukura yose cenga n'umunyezamu nkajya mubeshya ngo na chaussée akajyagwa nkamubeshya ngo na chaussée akajyagwa nza kwiteramo buhoro n'imoso kibitego cya 4 ndabwiye sinababwiye ko nzajya mbatsinda kuva ubwo nyine yaguye inshuro zingahe neshatenye gutyo bwo muri cyangwa na chaussée akajyagwa gutyo nawe wamubaza rekera James inshuti yanjye n'utware tunavuganye kuri telefone abandi ba defenseur bataraza aba defenseur baganyine babonaga ko nibaza basanga nateye bakabona ntacyo ba sova nyine ntacyo bagarura baragumya bararebera gusa igitego cya 4 ko ari n'umuntu wari president mu Rayon Sport Degijimana Joseph koraga kuri caisse sociale yari yagiye Burayi yaraje atama amafaranga arangiye ati igitego atsinze bakimbire ndi hanze cyayiteye ubwoba ntangira nti nibira bitego ndabikunda kubitsinda gihe hanyuma tegana hari igitego wagarutseho wavuze ko watsinze ariko wabiteguje abantu washingiye ku cyo biteguza abantu kuri agitsinda ku munota wa nyuma habura umunota umwe kandi bikaza kuba aho ngaho niho dushaka kumva aho rero ni nk'amahirwe nagize ariko nyine yababwiranye mbese impamvu nabivuze nabwiye umuntu kubera numvaga afite umujinya kandi jewe match nyinshi naratsindaga ko nkumva nyine ko sinavaga mu izamu nashose mu izamu rero nkumva ko icyo gitego ntibatsinda yenda cyaba ku munota wa mbere ariko namubye ntizakibatsinda kibabaze ku munota wa nyuma bikubitana n'amahirwe rero ndagitsinda koko
kirananshimisha cyane. yego kuri ubu ngubu rero hari abajya bavuga ngo icyitwa gutegura umupira cyangwa gutegura umukino, bamwe bakavuga ngo hari abo bita abarimu nk'abapfumu mu mupira w'amaguru, bamwe bakarara mu marimbi kugira ngo babone intsinzi. Ibyo ngibyo by'ubibona ute? Kera byari biriho? Kera kuva kera byari biriho, abafeyeri babaho, reka n'ubundi abafeyeri babaho, ariko ubu ngubu barabyitirira. Hari nk'umufeyeri ugeze kuza nkiri umwana muri 1978 w'umwarabu, bamukore gukina igikombe cyo gatanu Nyakanga, babwira umuzungu bati witwaga Wilfried watozaga Mukura, bati egera uriya mu mwarabu akubwire umwaka y'intsinzi kuri la match. Agenda amubwira ati turashaka kumutsinda bingahe, ati ndashaka kunyagira Rayon Sport. Uko yamubwiye niko byagenze, Mukura atsinze Rayon Sport 5-1, kandi Mukura icyo gihe ntiyari ikomeye. Rayon Sport yari ikomeye cyane, ifite abakinnyi bakomeye bitwa ba Swede, rumwe icyo gihe ari muri Rayon Sport, ba Poku ikomeye cyane ifite abitwa Bandiki, ariko Mukura icyo gihe batsinda 5-1. Kandi icyo gihe Mukura atsinze muri demi finali ikipe nimba itsinze Mukungu Hamana, ariko igeze kuri Rayon Sport itsinda 5. Ariko abafeyeri ubu ngubu umuntu ari byitirira ngo umufeyeri nimba afite ubwanwa, nimba ameze ate, akavuga ngo ndi umufeyeri. Ubwo rero abantu bakatanga, n'ubu baracyatanga amafaranga, n'ubu abantu batanga amafaranga bagaha abatoza ngo bamwe bakayirira. Kuko nanjye gutoza muri kaminuza turatsindwa kangahe, tabya ni noneho impamvu dutsindwa nuko nta fee tugira. Noneho bakajya banyuzamo bakampa 100,000. Hareba umusaza umwe nkamubwira nzajya nkwerekana mvuye ko ari wowe umufeyeri wacu, nkamwira 5. Ubundi nanjye noneho cyo gihe twona bigenze, nabonye ikipe yanjye yari yoroshye, naka ikarita muri Ferwafa. Noneho kuko nanjye mfite ingufu nyirangiza gukina, nkajya gukina kuri 5 kwiyo kipe. Ndi n'umutoza. Icyo gihe twakina Rayon Sport mu gikombe cy'amahoro, dukinira Igitarama, makirangira ubusa ku busa. Harimo abitwa Bakawimbe Papi nyakwigendera. Icyo gihe match irabayobera abayobozi ba muri kaminuza baravuga bati bucya koko uko feye baho, none se ntimureba. Ikipe itangira gutsinda gutyo rero. Kandi ibanga nuko nawe wagiye mugakina. Ibanga nuko nari ndimo nyine nkavuga niba no bana nafite uburyo nkina, nkamenya kuraririza, nkamenya kubagarika kuri 5. Ubwo hari mu mwaka? Hari muri 2. Bivuze ngo feye z'ubu ngubu cyangwa amarozi ntabwo akora muri matches? Ubu ntakora. Abarozi ba kera bari hariko. Bari bariho pe. Nk'ubu hari igihe twumva umukinnyi ngo ni umwataka ariko akavuga ati bagenzi banjye barandoze niyo mpamvu ntatsinda. Ibyo bintu ntabwo bishoboka kuba umukinnyi yaruga mugenzi we ntatsinde. Nje ndabyumva, ariko kuri gihe ngikira navugaga nta muntu wandoga se naniko gufunga umupira ngo mutange. Numva ye kuko nibyo by'amafeye sinabyemeraga ngikina. Kuko urabona nk'umukinnyi nk'ibanga ngiye kubabwira by'umupira ngikina, iyo nabaga mfite match ku cyumweru, ku wa gatatu kuna bigenzaga mwabaza n'abakinnyi twakiranye yenda, ku wa gatandatu nabwiraga komite twize gukina na Kiyovu ndi muri Rayon Sport mu gikombe cyo mahoro twagomba gusohokera 94. None mbwira abayobozi narayinyinye match nziza, bati se kuki wakinye cyane noneho byagenze bite. Ndabyara rero mbabwiza ukuri, ngiye sinkunda ko nk'inzoga, ariko iyo ndi bukine match kugira ngo ubungu ntumye umunyezamu wa hano aho turi muri lokale ni Murambi, ntanzanira mitsingi 2. Izo mitsingi 2 rero nazinyweye ndasinzira ndaruhuka neza. Niyo nduhutse rero mfite match ni sinekereza cyane match, ariko ntasomyeho gakeya ndarankanuye match nkarantekezwa nzakina bikangora. Ubwo kuvubwa bareyo bakajya bama amacupa 2 ko ngiye gukina match ni mugoroba, ariko tuzakina neza. N'abakinnyi basembagare bakababara cyane, ariko nyine ku yindi minsi nawe mvuye mu myitozo simbe namwe, ariko kuri uwo munsi ndi bukina byari ibanga ryanjye ry'umupira. Amacupa 2 haruka neza, nkabyuka numva meze neza, nta kintu utekereje cy'umupira. Hari ikindi kintu kijya kivugwa ukumva ngo rutayizamu ageze imbere y'izamu ariko ngo abonye ngo harimo nk'intare, ngo harimo ingwe, ngo agatinya gutsinda. Ibi bintu wabaye umwataka ukomeye bijya bibaho? Ibyo byo no kubeshya, ntabwo wabona izamu ubone ngo ningwe n'ibiki byo nibyo babeshya. Hari igihe ugata igitego cyabazwe kuko ukabona ntibishoboka.
ukumva ngo ni fake kuko abakinnyi ba kera bakundaga fake cyane. Hari nk'umuntu twagiye usanga twakinaga muri Mukura, iyo yaburaga yumva ko nta feye yazanaga amavuta y'ingurube akayadusiga akagucinya mutabizi kumva aragusize ngo nta feye yakora ku muntu akoze ingurube. Icyo kikaba kimurimo nyine yaratana igiti baratanga igitego bakwita kuri poto ati no rero se ya feye yacu ko yakoze. Ugasanga barabikunda benshi nyine. Ese abantu bo mu muryango wawe ko izina ryawe ryamenyekanye n'ubundi mu muryango wawe hari harimo abantu bafite impano yo gukina kuva ku bisekuru bose bari bazi umupira? Andi mazina yamenyekanye ni ayahe? Hari twatega ziga Marite we yaranandushaga. Hari n'uwitwa Katurira yari mu defenseur ko wese yari mu defenseur ukina kuri kabiri ariko we yarageragezaga. Ariko tukajyana n'andi muri famille hari nk'umugabo witwa Kayibura Joseph yari grand frère, yari afite umuhungu witwaga Kayura Eugene nawe yakiniye muri equipe nationale, yari umukinnyi mwiza cyane na papa kandi yari umukinnyi mwiza cyane. Abana bawe? Abana banjye nta bakinnyi umupira. Twibutse ku bihe byiza wagize, ku bitego wagiye utsinda uhereye kuri cya kindi cyo wakitubwiye, ariko tubwire n'ibindi wagiye utsinda. Noneho unakomoze kuri ubu ngubu ubona hari umuntu uyingayinga kuri wowe, ubuhanga wari ufite mu gucenga, ibanga wakoreshaga gucenga abantu benshi wahoze uvuga ko wacenze ikipe yose. Ngiye gutsinda nakinaga mo hagati kuri 8 nari minere deje nyine gutsinda ntibyari ibintu byanjye kenshi, ariko je imipira ibitego amakipe twatsinze pase zanjye nizo zabaga zabagezeho kuko pase yose abona iteraga yarahageraga. Ibyo nibyo banga nageraga n'ibitego nabitsindaga, ariko cyane cyane gutanga gucengaho nta muntu anyamuraga baro. Nanyifite mu maguru numvaga nta muntu wayinkora ku kirenge, nkayitanga igihe ishakiye. Twaba twatsinze umupira nkaba nawugumana iminota 2 nkembera mutemberana ngatanga uko shaka. Ariko na n'ubu ngubu harimo abakinnyi bari bazi umupira mu gihe cyaba Olivier Karekezi na ba Jimmy Mulisa na Bagatete kiragiye na bajano bitakenge. Hari generation igeze gukomera cyane kuko ndiko ndibuka na mukuru ifite abitwa ba Muronda Jean Pierre n'uwitwa Ntari Freddy na Moni. Cyo gihe mukuru imeze neza cyane, yari ifite abakinnyi beza ko n'umupira nabonaga nkabona ari umupira uryoshye. Nabo bakatauti cyo gihe yari generation yari imeze neza cyane. Ariko ubu ngubu ubona njya ndeba match nkumva nkayivamo itarangiye, ukava mu kibuga nta shot ubonye, nta cenga, umupira urenga buri kanya, barengura buri kanya. Ikibazo kiri hehe rero? Ikibazo sinabona ko nakivuga. Urakivuga? Abakinnyi b'uburega bararinzwe babona amafaranga menshi cyane, kandi iyo wanze kubona ayo mafaranga uri umunyarwanda ntabwo bitumenya ko ari umwuga wawe. Nkabona cyo kibitera, ariko nabwo ndabemera bajye bayabaga kinyi bajye baka amafaranga kuko n'ubundi yo kariyeri irangiye ntawongera kukureba. Ahubwo bajye baruhanya bajye bayabaka kuko mbirebera kuri twebwe twangije kariyeri nta muntu kitureba nta nuze naho uba. Ni ibintu bimbabaza cyane. Wagiye Amavubi? Ryari wagiye mu Mavubi? Nagiye ku munsi baguhamagaye? Nagiye Mavubi ntangiye gukinira na 5 ninjiye muri Mukura. Uribuka match ya mbere wakinnye uri mu Mavubi? Match za mbere ni za match amikare, nyuma twaje kujya muri Malawi. Ni match nese dukina za match amikare muri Kenya za Uganda gutyo. Kigeze Amavubi yarajyanaga? Impamvu Amavubi atakomeraga cyane rero abakinnyi bari bakomeye ku giti, buri muntu yarakomeye ku giti cye. Ariko ikibazo aho cyari kiri nimba ngeze imbere zamu sinashobora gupfa guha umukinnyi wa Kiyovu pass, kuko umukinnyi wa Kiyovu atsindaga igitego cyangwa Rayon Sport baravuga ngo Rayon Sport nigize Amavubi. Wagera imbere zamu ugashakisha Runuya twakinaga muri Mukuru ugashakisha Ngiro usanga ugasanga nuko bimeze, kuko ndibuka turi mu Mavubi Hamuva arafataga igikombe cya Verbe ati nicyo ngwera musenangana mu gikombe cy'umuhondo cyangwa cya Bri, ugasanga ku kantu karimo nyine ugasanga ntabwo abakinnyi bahuzaga. Nk'ubu ngubu iyo ikipe yacize kubiriho bakatanga prime nk'izo batanga tugahuza, ikipe yacu ariko bikomeye cyane. Bivuze ngo bajyaga mu gukinira Amavubi ariko bagakomeza bakiyumvamo amakarabu kurusha gukinira ikipe y'igihugu cyane.
cyane ariko uyu munsi se n'ubundi Amavubi ko tubona adatsinda ubona habura iki? Amavubi impamvu Adatsinda nta bakinnyi bahari, abakinnyi bo ntabo rwose muri iki gihe. muri miliyoni 12 z'u Rwanda habuzemo abakinnyi. Harimo ariko jewe harimo nk'abakinnyi nyambona b'abana bagiye bapfamo abakinnyi kubera abatoza bashaka kugenda gufata umwana wo mu bakire, ugasanga n'ibibuga ugasanga babishyizemo indabyo. Ntabwo nka kera ntabwo urugero nkiga primaire, iyo nasokaga mu ishuri nasohokanaga umupira w'amashashi ngiye ntamita ntera mu izamu. Ibyo byo gutera mu izamu ugahita ubimenya nyine ko ugomba gutera mu izamu, ariko ubu ngubu umwana asohoka mu ishuri ajya kwiganirira. wari uvuze ku kintu ngo cy'abatoza banahitamo abana wenda batabikwiye mu marushanwa runaka, muri za selection runaka tuzabona hari akademi zishingwa, ariko abana bafite impano bakavuga bati hari abatajyamo kubera impamvu runaka kandi bazifite. Ubona hakwiye gukorwa iki wowe? Jewe mbona hakwiye gukorwa nk'abantu bakinnye umupira babizi. Nk'ubu jewe ntakubeshye, hano i Butare njya kureba abana bakina ingoma, nkabonamo abana bafite impano bakina umupira rwose. Nko mu myaka nk'itatu ine twaba dufite abakinnyi bari mu makipe akomeye bazi umupira pe, ugasanga abana nka 20 bafite impano, bafite tushe koko. Ariko abana bose nta n'umwe uzakina muri Premier Division, kandi ndabizi neza nta n'umwe bazazamura kubera nyine ko batabitaho, nyine bazashaka wa mwana wo mu bakire babona afunze rimwe umupira bakamuzamura. Ariko mu cyaro harimo abana bafite impano pe rwose. Nyamba kurikira nko muri iki gihe cya corona, hari abana ngenda ndeba bari kwikinira nk'ingoma, nkabona rwose bazi gukina. Nk'ubari nabo nabwiye abashinzwe umupira muri Mukura, ntimuzafata abana banaba ntibazabagira akamaro. Barangira ngo bazareba uko bazabafata. Abana bafite impano nka 3 nabwiye Mukura ngo bazabafata. Ariko nibona ko babafashe nyine bizabyiza, ariko hari igihe batanabafata. Tigana, mu gihe wenda mufatwa nk'abantu b'icyitegererezo muri ruhago y'u Rwanda no muri siporo y'u Rwanda, mu bindi bihugu iyo turebye abantu bakanyujijeho mu mikino itandukanye baba bari aho hafi mu mafederasiyo bagira inama amakipe atandukanye, mwebwe mufashwe gute mu Rwanda, mubyakira mute, hakorwa iki? Dufashwe nabi cyane. Twebwe ntawamenya ko wakinnye n'umupira. Nk'ubu hari n'umuntu bereka ngo Tedura niwe tigana wakinnye umupira, batireka umuntu uba mu matyazo. Twebwe nta gaciro baduha rwose. Reba nk'urugero nko muri corona, urabona yabaye akazi nakoraga nako kwerekanira imipira, nkerekana amafilimi. Nta n'ahuraga abantu benshi, baraduhagaritse. Ubu sameza rero ashize nta n'umuntu ndabona wo muri Mukura wigeze negera. Sindabona umuntu wo muri Rospo negera, sindabona umuntu wo muri federation n'umwe uragira cyambwira. Tubwira ku bijyanye n'ukuntu mufashwe nabi. Dufashwe nabi cyane kuko urabona nko hanze iyo yakinye umupira barakwegereza ukagira inama. Nk'ubariye nigeze kugira inama Mukura itsinda Rospo ibitego byinshi, hari mu gikombe cyo kwibuka ibitego 4 kuri 2 baravuga ngo nuko ari igikombe cyo kwibuka Mukura ngo niyo yagiteguye ngo ni icyayi. Bahita bahura muri championnat, nongera mbagira inama Mukura ngeye itsinda Rospo igitego 1 ku busa. Ko ngenda nkabegera nkababwira nti murabizi mwabana, Rospo ni ikipe igira abafana, nitangira irakwataka gutsinda igitego. Ariko ni wikaruma ugakina ibisanzwe tukira mu myitozo, ugacenga ugatanga passe nta kibazo ufite, matsinda Rospo nimara kwitsinda ibitego nkabingaye, nimugaruka muri deuxième mi-temps irazi bataka cyane ihitira batsinda igitego cyangwa. Ariko nimikaruma mugakina umupira wanyu nkuko mwakinnye murayitsinda. Bayitsinda ibitego 4. Abakinnyi abafana ngo barangiye ati ntura ko twegereye kenshi, iyo nabegereye ntibakunda gutsindwa kuko nzibanga ry'umupira. Naho rero iby'abaregende nibyo ntabwo mu Rwanda sinzi ukuntu badufata. Ahubwo afande Mubaraka nigeze kumbwira tuvuganye kuri WhatsApp, arambwira ati mwebwe ubu abantu bakuze, ubu tujye kugira ikintu tubagenera mwakinnye umupira. Ubu nicyo ntegereje kandi Mubaraka bambwiye ko ari umuntu w'umugabo.
mu by'ukuri se ubundi izi federasiyo aya makipe ubuyobozi bwa football mu Rwanda na minisiteri ya siporo bibegereye koko hari uruhare mwatanga bigafasha muri siporo y'u Rwanda? Urumva twegereye nk'ubu nkanjye urabona mba i Butare, mbona abana benshi njya kubareba ndeba ukuntu bakina, ikintu nabamarira kirakomeye. Ushobora gufata abana nkabyanidura abana bafite impano mu bakiri hamwe muri umuntu batoza niyo babama nkabatoza kuko ibintu by'umupira ndabizi. Umuntu akina ikipe nationale ubarwe n'abatoza benshi buzi by'umupira cyane. Nk'ubu ngubu nakobeshye nako maze gukora shaje njya ku kibuga ngafata baro ngashota mu izamu, abana bakavuga bati se bibaho? Hari nk'umugabo umwe wambwiye ati ariko se ukiba umusore washotaga gute? Nambwiye ni nashotaga ariko hari abandi bandushaga gushota. Bari bafite impano zabo bitwa ba Runuyabo bangira usanga abitwa bashizirungu ibere bari bazi gushota muri Kiyovu. Ubu ngubu uramutse utoje umwana runaka ubona ko dufite ikibazo mu bataka mu batsinda ibitego, watoza abana byibura bakabasha kubona izamu bakaba bataka bakomeye? Ngiye nago urugero, hari umupadi yitwa Gahaya ubu ngubu abikigara ku ikipe ya Rayon Sport. Yari afite umwana bakundaga kwita Benzi, yarananutse cyane, yarazi no gushota ishoti mu ivageri hariya. Nkomaze aramuma natoje ikipe umwana naramutoje nkajya mutoza ari wenyine baruremesha icyo gihe tuzaga mukura nkajya mujyana mu gitondo mwigisha gushota mu izamu, none akajya ahagara muri centre agashota, none atangira gukora imyitozo muri mukura. Aza kujya mu ikipe ya Nyanza ayibera kapiteni. Ubuhamya naguha rwose umupadi twaga yakubwira ati yashatse no kunjyana muri Nyanza, icyo gihe ndavuga nti sinajya gutoza ikipe mu cyiciro cya kabiri ndamwangira genze kureba tara y'umukinnyi. N'ubu ngubu ni Burayi ni ufunze baro mvuga nti turi umukinnyi nk'ubu ikipe ishobora gukina iminota 10 akubya ntiri yatsindiriye, nabo tureba umupira bose barabizi. Ndibuka ukuntu mutangiye gusa nkareba tushe zanyu nkavuga ni dore ikipe iri butsinde. Bivuze ko ufite akantu k'umwihariko mu kureba no kugenzura impano runaka. Hanyuma hari ibibazo byagiye bivugwa kuva kera mu ikipe ya Rayon Sport, kuri ubu ngubu bisa nkaho wenda bitangiye gucuba aho inzego z'igihugu nka RGB zibyinjiriyemo, ariko muri ikipe ya Rayon Sport mwanakinnyemo ngo yaba barimo umwenda. Rayon Sport ni ibintu byayo kuva kera. Urumva reba ukuntu yakiniye bakanyambura amafaranga 300, umuntu nkanjye bakinye umupira ufite izina ngacika ku kibuga ntagiye n'umufana n'umwe uvuga uti nta mafaranga nyakwihera ku giti cyanjye. Hari na fan club ya Rayon Sport wageze kuza kunsura yitwa Generation bansigira 300, ariko ndabyiri 300 munsi igihe ntimugire ngo ni amafaranga mu mpaye batoya bati nawe tuguhaye kubera tuje kugusura twabitekereje fan club yacu. Ndabyira ibyo mankora byose sinakwishima ubuyobozi bwa Rayon Sport butamaye amafaranga. Barambwira bati reka tukubwire bati tugiye kubwira Gacinya azayaduhe tuyakuzanire cyangwa natwe turi kuntu twabigenza tuyamuhe ayakuzanire. Narategereje imyaka irashize nimba ari 3 kuko Rayon Sport n'umwihariko wabo kwambura n'abitwa babiri twakinanye barabambuye nta muntu. Rayon Sport sinzi ukuntu iteye kandi no kipe nziza yinjiza amafaranga ku kibuga igira abakunzi beza bahaba kinya amafaranga ku ruhande, ariko muri komite ya Rayon Sport kugira umunsi rwose nta kigenda. Ejo Rayon Sport yabonye umuyobozi mushya witwa Jean Fidel Uwayezu, uramusaba iki? Simuzi, ntacyo namuvuga ko ntamuzi. Icyo musaba kijyanye n'amakosa wagiye yibonamo? Rayon Sport sinzi amakosa ko azashira, ahubwo aho simbizi, ntacyo navuga kuri nta n'inama namugira kabisa ko Rayon Sport ni ikipe yanjye ntazi ukuntu iteye. Aje nk'umuntu ugiye gushyira ibintu ku murongo, nta kintu ubona ko azakora se? Urabona ko misiyo y'imuzanya atazayishobora? Sinavuga sinamugaya ntaramenya niba icyo akwiye gukosora. Kwiye gukosora kumenya nimba wumvikanye n'umukinnyi ugerageze kumwegera umuhe ibyo amwemereye. Nk'ubu nakuba nk'urugero nk'umukinnyi twakeye twarunuye utagengwa Charles, ikintu cyamuje kujya mu mupira w'amaguru kubera abaperezida babeshye, nta kindi kintu cyamukuye mu mupira w'amaguru
kandi yari awuzi yigeze no gutoza Mukura, ariko kubera bamubeshye nawe ajya yumva arabihaze, yarambwiye ati ndabihaze sinzongera kubisubiramo. Nanjye yamaze kumva iryo jambo, nanjye nsubiza amaso inyuma ndebye ukuntu Rayon Sport yanyambuye, ubundi nanjye biriya bintu wabirika nkigira mu byanjye, nkajya ndeba duke twanjye nkabaho uko Imana ibishaka. Ese ko ukurikiranye umupira w'amaguru cyane, ninde mukinnyi ubona w'umuhanga wabayeho mu mateka y'u Rwanda? Abakinnyi babayeho ni benshi, hari nka Muvara, hari Ndiki, hari Runuya, hari Ngirosanga, hari witwa Ndamage. Mu baciye mu Rwanda hari witwa Baudouin, abo bashize irungu Iberi bari bakomeye, Sembagare, witwa Minko Michel, nawe ni benshi bari Sara Tanganyika. Uwa mbere ninde? Uwa mbere nabona wa mbere nashyira ni Muvara, ariko najya kureba Muvara ngongera nkareba Ndiki ukuntu yarazi umupira, nkabura ukuntu mu bazamu. Wowe uri ku mwanya ukangahe utivuze? Jewe rwose hagati nanjye nariyemeraga kubera ko nzi gutanga pasi, kuko nta mukinnyi mu Rwanda ugeze ndusha gutanga pasi. Mu bazamu uwabayeho umuhanga n'uwuhe? Mu bazamu umunyezamu nakunze ni Ngabonzima Onesphore, yari umukomando arazi gufata pe. Nongera nkunda Murango kubera ko ntagaragara mu izamu, Murango Eugene. Witwa Mohamed Moses. Mohamed Moses namurebye ariko ntabwo yanshimishije nkuko nk'abandi bazamu. Bakame? Bakame yarazi gukina, ko yarazi no gutamporiza, afite experience, yarazi ibintu by'umupira buriya Bakame. Naho Mpazimpaka Andre muri Mukura? Mpazimpaka wanyuzemo no muzamu wa Mwayeni. Kuko ari umunyezamu witwa Gashira Bacyasumani, nari mwibagiwe wa Mukura. Yarazi zamu. Mbese abanyezamu kera ba Premier Division hafi ya boss, kuko yari nka Mukungu afite witwa Sinanga Ruzizamu. Wari perezida wa Repubulika ngugeze gusaba ko mwifotoranya, kigero wari wakoze iki? Icyo gihe twatsinze ikipe yitwa Ese nibyo koko? Gute tubwire. Twatsinze ikipe yo muri Sudani yari komeye, yari imaze gukina finale ya Champions League. Dukinira iwabi dutsindira igitego kimwe ku busa. Tujye Kigali mbwira abakinnyi, ntimurabizi iyi match turayitsinda ibitego byinshi. Baravuga bati ntibishoboka, Hilal twatsinze ibitego 4-1. Icyo gihe nakiri umupira mwiza cyane ku buryo nyine perezida aje kuvuga ati adutumaho atujyana kuri hoteli twirebera ashize nk'ibyumweru bibiri. Aratwakira neza, noneho araza akiza aravuga ati dufata ifoto y'urwibutso y'abakinnyi n'abafana, ariko arangije aravuga ati ndashaka kwifotoranya n'umuntu witwa Tigana turi babiri twenyine. Arambwira ati twifotoranya ifoto n'umuntu ayifite nziza cyane. Arambwira ati kandi nzagukiza, nzaguha iki, uzareba icyo uzampa nyine hanyuma y'icyumweru ahise apfa. Urumva rero ko nahombye. Ubwo iyo foto mwayifashe muri 1994? Twayifashe muri 1994, n'ubu ndayifite. Icyo gihe mutsinda El Hilal wakinaga muri Rayon Sport? Kinaga muri Rayon Sport hagati ku 8. Hanyuma nk'abantu wenda bafatwa nk'icyitegererezo muri siporo y'u Rwanda, ubu iyo mugiye ku mastade mufatwa gute? Mugira ahantu mwicara hanyu h'icyubakiro? Tuzabona hariya zishingwa abana kwinjira rutse rimwe, umufana umwe wigeze ku muryango wese kumva kwinjira rimwe. ubona hakwiye ariko ubona match nagiye kuri match y'igihugu bandicaza ahantu heza, nkiyagera nyine nicara aho nshaka, mbona ko banyubashye ariko nyine ko nakibikunda. hariya mpamvu kikunda no kubera nyine Rayon Sport yanyambuye. Nk'ugiye ikipe nsigaye niyumvamo n'ikipe yitwa Gasogi, kubera ifite umuyobozi nkunda cyane. Yigeze no kuza anyitegereza turi kuganira, arambaza se bararebye match yari El Hilal na Mukura. Ndamubwira nti oya, njye sinkire umupira, gende Gasogi. Gasogi yari yamaze kuzamuka mu cyiciro cya kabiri, yakinira kaminuza. Arambwira ati ukunda Gasogi. Ngiye kubona mbona kuri telefone asamaho ibihumbi 20 mu mikino itandukanye bagira kuri Gasogi ukuntu ngo uyikunda. Ariko ndiye kubera perezida nkunda no kumva ikiganiro cya mu gitondo cyitwa Yarashe, nkunda intangamarira atanga nko muri corona aryoshya mu mupira kandi ntawe uhari. Ni umugabo uzi iby'umupira Kenisi. Yamaye yangure fanta ibihumbi 20 ntayamwatse, bumva rero n'umuntu w'umusportif.
Gasogi rwose aho yakinira hose najya kuyireba. Uyikundira iki? Nikundira nyine ko ufite perezida mwiza kandi wamuje na Kenesi ni umunyamakuru witwa Muramira Regis inshuti yanjye cyane. Mu banyamakuru naho amugani twerekezemo, mu banyamakuru nabo bakora iby'imikino ubabona ute? Abanyamakuru harimo abanyamakuru numva nkunze kabisa banshimisha. Nande? Nkunda umunyamakuru wo ku Isango Star witwa Musideni. Ngakunda n'uyo muri Sport wari umujyanama muri Sport. Gatare? Uyu nguyu wari umuvugizi wa Sport muri iyi minsi. Jean Paul nkuru nziza. Ku Isango ndabakunda. Wajya kuri Radio 1 ngakunda witwa Igani na Rugimbana. N'abanyamakuru maze kumva kuri radio nkunda kumva cyane. Nabo gusaza? Nabo nkunda kumva. Hanyuma Tigana, football y'u Rwanda, siporo urayibona buri munsi niko buri kwezi FIFA ishyira hanze urutonde, ariko tukisanga twasubiye inyuma. Ni iki cyakorwa kugira ngo tuzamuke tujye imbere? Umukuru w'igihugu yigeze kuvuga ati njyewe Amavubi na siporo muri rusange muratsindwa kenshi mukambabaza, ni nkaho nawe yabivuyemo ngo azagaruka kuri stade ruko ikipe yongeye gutsinda yasubiye ku murongo kuko ntacyo yakoze. Urabona hakorwa kugira ngo umukuru w'igihugu agaruke ku kibuga? Umukuru w'igihugu kugira ngo agaruke icyo gihe baramubabaje cyane, bajyaje ku kibuga bagatsindwa ukabona asohotse ubona atishimye. Nanjye kabisa nageze aho nanjye numva ikipe nasohoye ndayanze, ariko kibitera ntugira ngo ni ikindi. Harimo abantu ubona bakina ariko ikibazo nta mikino bagira gishuti, kandi udakina imikino ya gishuti burya ntabo. Niyo mpamvu nyine usanga buri ikipe ihora bayimanura. Igihe ikina imikino ya gishuti wasanga yongeye kagarura umwanya mwiza, ariko rero mu gihe itazakina imikino ya gishuti tuzisanga tugeze ku mwanya w'150. Tigana, hari abajya basesengura bakavuga ngo ubuzima bwo hanze y'umupira bushobora kugira ingaruka ku mikinire y'umukinnyi mu kibuga. Nk'umukinnyi wenda akarara mu kabari mu bakobwa agafata amafaranga akajya mbese kwinezeza. Ibi bintu bishobora kugira ingaruka ku mikinire ye mu gitondo cyane. Ahubwo nicyo cyo abakinnyi. Reba nk'ubu nkanjye n'umuntu akina sinya neza saa 2 ntararyama. Urumva iyo ni discipline nihaye kandi ntakina umupira. Niyo waba uri kumyangura mpikikeka ari ntazi ikintu cyabaye, ariko nyine abakinnyi b'ubu ngubu hari ikintu kimbabaza. Baratsindwa ugasanga mu gitondo bari gutembera muri quartier, ugasanga hari nk'umukinnyi nabonye umwakanyanga nuko namuvuze mu izina. Ubwo so umukinnyi yazakina umupira, ugasanga umukinnyi ari kumwe n'abakobwa 3-4, ntafite umwe we byibura, yarangiza akajya kurara ijoro yagenda ntaruhuke. Nk'ubu twavaga mu myitozo mu gitondo muri Sport saa 5 ukabugeze mu rugo urakarabye uruhutse, urabyutse saa 10 usubiye mu myitozo ukavona wigira mu rugo. Abafana bagushaka bakakujyana rimwe na rimwe kuko wanywa n'inzoga ukanywa agacupa kamwe ukaruhuka, ukavuga uti akazi kanjye no gukina umupira. Kuko muri Sport ikiza irusha amakipe agira ikintu cy'umwihariko cyo gukora imyitozo mu gitondo na nimugoroba. Na ingaruka yo zirahari cyane ku bakinnyi b'ubu ngubu. Ndumva rero tugiye gusatira umusozo w'ikiganiro twagiranaga, ariko hari abantu ngira ngo ugira icyo ubwira kugira ngo nyine siporo igende neza. Urahera ku buyobozi bushya bwa Rayon Sport banakurimo ideni, hanyuma ujye ku buyobozi bwa Ferwafa, aho biragendana na Minisiteri ya Siporo, hanyuma hari n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu budahwema gushyigikira izi siporo zose, ariko tukanga tukamutetereza umukuru w'igihugu. Yewe ikintu mbona umuyobozi wa Sport yakora, ajye begera abakinnyi rwose. Nimba babemereye prime ya match, nimba bibabwira ati tuzayibaha ku wa mbere, bajye bayibaha ku wa mbere. Buryo umukinnyi azi ko azakina match akabona prime, uhora uvuga utereka nyine. Nk'ubu twebwe twajyaga dukina prime yacu ari 2,000 match ganye, twanganya match ni bakaduha 1,000. Buri gihe ukajya uvuga uti yo umushahara wanjye sinzawukoreho, nge bya 2 bya buri cyumweru. Nabo rero inama bagira rwose bajye nimba babemereye umushahara wabo babahembera igihe, babaha izo prime zibahera igihe. Ikipe y'igihugu bayemye imikino ya gishuti
kandi na leta nta kidakora ibaha n'amafaranga nayo irakabya ibaha amafaranga menshi ari amafaranga menshi nayo yatuma hari barengwa nabo mu Rwanda sinzi impamvu ukabona ibintu aho wavuze uti shimishe nk'ubu giye nza kuba ngikina tubona nk'iyo miliyoni umuntu asohotse sinzi ukuntu nari kuzajya mbigenza muri iyo match nari kuzashimisha abayobozi rwose ngiye nagiraga amahirwe nkabona nka stade iruzuye nkabona perezida wanjye wa Rayon Sport cyangwa nka perezida wa Repubulika yaje nuko atakundaga umupira icyo gihe nakinaga umupira ngacenga n'ibyatsi kugira ngo bagasohoka baseka match n'abafana bagasohoka ukareba nk'agakoryo uza gukora keza umupira ugiye kurangira ugashimisha abantu bari kure umupira ko umupira n'ibyishimo ngiye rwose uzabaze n'abantu bandebye nyine umupira nta muntu wavaga ku kibuga atishimye twatsinze twakoraga ibintu biryoshye uratsinze ntushimishe n'abantu birimo n'udukoryo dukoryo ukadushyira mu mupira ujya kurangira abo ubu ni ugutera duhudu gute ukwiterera nyine match ukabona match itarinda irangira mwatsinze ibitego 3 ku busa nturobye n'umuntu ngo mu rugaru kuri stade munyuze hagati y'amaguru ushimisha abantu nyine bari ukagira witegeka ko nega mbwira n'abantu nkabanaze nyagarara hariya cyangwa Kalisa Claude ngutera umupira uhagaze uzi kukuta giye nk'ubu ngikina nkiri umwana ncisha n'ibirenge najyaga ku kibuga ngafata baro nkayitera kuri poto inshuro shaka ntaratera hanze na rimwe ku buryo wigeze kumbwira twagatama abwira abandi bakinyi ngo nture buriya mwana ngo nta mupira azakina nuko ibintu akora ntibisanzwe ntajya ko numva ncitse ndavuga ko sinzakina koko gize amahirwe mbona ndazamutse ariko nabwo n'amahirwe nuko iyo nguma muri Mukura Simba nazamutse nuko naje kugira igitaramo ese perezida Habyarimana ntabwo yigeze akina umupira ko hari abo yigeze kuvuga ngo hari ikipe yakiniye wakinaga hagati nkurikije uko yarameze nta mupira yigeze akina ntawe tugana ku musozo n'ubundi hari ikindi tubahe ikaze kuri Rwanda Star TV niba utarakanda subscribe kandi aho none amakuru yizewe kandi acukumbuye atazajya gucika ahubwo bareba ufite amafaranga wari bazamura ni iki usaba aho ngaho muri federasiyo na minisiteri bajya bari abantu bakinnye umupira baba mu makaritsiye babaza abantu nk'ubu nkanjye nzi benshi rwose nzi abana benshi bafite impano benshi ariko rero ntabwo batwitaho nyine sinzi nimba babazi ko tuzi iby'amakipe twajya tubabwira amakosa bakoze ugasanga ntibatwegereza niyo mpamvu birebye hari icyo nari nakubajije minisiteri na Ferwafa ndetse n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu budahwema gutera inkunga siporo icyo basaba ibyo basaba se ko mbona babikora bahora batanga amafaranga ikipe irasohokana amafaranga menshi ntako batagize ahubwo gusa bashakira imikino ya gishuti urakoze rero turagushimiye keretse wenda niba hari icyo wabwira bari kutureba hano n'abazumva iki kiganiro bose murakoze cyane nta kindi yarenzaho ni ibyo ngibyo birahagije tuzongera ubutaha murakoze cyane